viru. Bobo prend the beat. Wow, daddy. If you're gonna need this, Naja needed Gandira. Baby, this one I could have gone a momaso. Put a visit in a goose and you just go hori ruhande. Yes, gusuze kandi nkwifuriza akumererwa neza. Ndi Isaac Ishimwe kuri Vugangingo TV. Indirimbo dutangiranye ni indirimbo Oh Yeah, the same nabanze aho babiri n'abasore babiri bagize itsinda rya The Same, J Love na J Fari. Muri minsi weekend tuvuyemo aba basore bakorewe siriprize nk'uko mugenzi wa Jerave Jeffery yabivuze ati badukoreye siriprize babakoreye ni bwoko ki. Yesu ukomeje kumva cyangwa zikomeje kureba Ivugangingo TV, ngendi Isaac Ishimwe. Muri weekend usoje ku tariki 25 z'ukwezi kwa 12 kwa 12 2018 ahazwi nko kuri Boda Guest House. Abanyagisenyi benshi bahita kuri Boda. Ahabereye umuhuro wahuje abakunzi cyangwa se umuryango wabiru. Abiru n'abafana cyangwa se na ya n'abafana nubwo wenda abahanzi bagize bari abahanzi bagize itsinda rya DCM babita abavandimwe cyangwa se umuryango, ariko n'abafana n'abafanzi ba DCM. Yes, uyu muhuro wabahuje watangiye ahagana mu masaha 11 gutyo, nubwo wenda byari byanzwe kugomba gutangira saa 8 ni amasaha y'abanyarwanda mwese mwabizi. Byari ibintu bimeze neza cyane. Navuga ko uyu muhuro wari umuhuro udasanzwe, namwe murabibona ku mafoto uburyo uyu muhuro wari umeze. Noneho ikigeretseho, umuhuro ujya kurangira habayeho guhuza imbaraga. Muri uko guhuza imbaraga bashyiraho agaseke, niba nabyita agaseke, ku buryo aba bahanzi bacyuye amafaranga nanjye ubwanjye ntabasha kubara amafaranga aba bahanzi bakoreye mu ijoro rimwe. Niba ariko nabyita habayeho ikintu bita kwitanga, nuko abiru bitangiye amafaranga ageze mu bihumbi, amafaranga ibihumbi 450 n'amadolari 60 no n'amadolari 100, byari ibihumbi 450 by'amanyarwanda n'amadolari n'amadolari 100 niba nibuka neza. Yes, muri uyu muhuro ni byinshi byavugiwe, ni benshi bawitabiriye, witabiriwe n'abanyamakuru, witabirwa n'abakunzi ba The Same n'abandi bantu batandukanye, aho bava bakagera baterankunga ba The Same, abantu benshi baba hafi. Ndakeka amafoto murimo muyareba, ikintu ngiye kugarukaho noneho ni ikiganiro twagiranye n'aba bahanzi, twakigiranye na Jeffery na Jay Love ndetse n'uwo abiru bakunze kwita papa wabo. Uyu musaza naramusuje big up arafata umwiru ahantu uri, wumve ko igikorwa ibikorwa ukora cyangwa se uburyo wita ku muziki wabo bavandimwe tubigushimira. Haramutse habonetse ababyeyi bangana n'uyu arafata umwiru barenze batanu muri iki gihugu, benshi. Nizera ntashidikanya ko umuziki wacu wahita ugera ahantu heza hashoboka. Reka twumve interviews twagiye dukorana nabo, n'aba bahanzi ndetse na Arafati, ugenda umenya byinshi bitandukanye kuri aba basore. Ndi Isaac Ishimwe, iyi ni Ivugangingo TV. Njye nitwa Jack Fari, nabadu umwe mu bagize itsinda The Same. Ya, njye nitwa Jay Love, nk'uko ubibona ari ukuntu mfitemo ibintu by'ibyishimo, ntabwo nakwipresenta nanagaragaje emosiyo. Ya, nitwa Jay Love kuva mu tsinda rya The Same. Bo, uyu munsi ushobora kuba ari umwe mu minsi idushimishije muri kariyeri yacu, kuko kuva twahura nka The Same iyi ni siriprize. Urebye hari igihe umuntu agira isabukuru bakamukubita siriprize, hari igihe agira gutya, ariko natwe iyi ni siriprize. Umuryango, inshuti zacu badukoreye aribo biru,
ni surprise badukoreye niyo mpamvu sinzi ukuntu wenda umuntu yavuga ko yishimye ariko turishimye cyane ku kigero cyo hejuru ryamaga icya mbere cyo ni intwari ikindi nabatera nkunga beza nabafasha beza ikindi kintu nabunganizi beza ikindi kandi nabo dufite bakuru n'ababyeyi beza kuko ibintu bakoze na sinzi tubirarenze birarenze icya mbere cyo video ya Dede yo bahite bayitegura vuba kuko icyatuma gidakorwa cyakemutse cyo ni icya mbere cya kabiri n'ubundi ni imishinga dusanganwe dufite n'ubundi tugomba gukora hari indirimbo zindi nyinshi dufite hari ziri studio zitarasohoka hari nizo dufite tugomba gukora nshyashya kukumva ibi byose doka ntabwo nakubwira ngo tugiye kugura ibintu runaka kuko wenda sinzi ko icyo gihe turakigera twe icyo duhita dupointaho cyane n'indirimbo twabati n'ibihangano runaka tugiye gushyira hanze rero babyiteye kuko birahari cyane ko dufite n'abantu badufasha tukaba twabasha kubigeraho yaba byitegure ko tujye kubaba hafi na leta tuzongera gushyiramo ya ndetse iriya yari gahunda twihaye yo kugira ngo umujyi wongere byibuze ubone ibitaramo no hanze yaho ariko sinzi niba ubyumva nyuma y'uko twakoze kiriya gitaramo twahise twitabira ibindi bitaramo bibiri bishoreranye ya na corona twari guhita tuzana mijyaca aho ngaho habamo kuramyana ariko twabaye tubiretse ubu ngubu hajeho Dede Mudu ya ibyo bitaramo bibiri byahise bisa nkaho bigize ariko ntabwo byahagaze ko twe turacyafite gahunda nyinshi mwuku kwa cumi n'abiri yari abantu tukiri kuganira abaterankunga ibiki mwuku kwa cumi n'abiri dushobora kubaho igitaramo kandi cyiza muzavuga ati kabisa iki ni igitaramo kije mwo uyu mujyi cyari gikenewe no hanze y'umujyi muzabireba abana nibafungura dufite ibitaramo za Nyundo hose ni ibintu turi gutegura ngira ngo mwabonye ko dufite abantu benshi baturi inyuma babakuzuza sare yose twakoreramo na Hivata murakoze cyane nitwa Umwiru Arafati ni ukuvuga ngo nk'uko ubivuze iterambere rya DCM mbere na mbere DCM iri imbere kuri twebwe ariko twe nk'abakunzi babo tukababa inyuma icyo ari cyo cyose batubwiye ngo turabitabaje tuba duhari kugira ngo tube twiteguye kugira ngo tukibafashemo dukure mu iterambere rya DCM haba mu bitaramo ntabwo dushobora kuhabura ibizakenerwa kugira ngo igitaramo cyacu gihagarare neza tuzagikora kandi twabonye ko dufite amaboko yacu mwayibonye namwe ntabwo kuvuga ngo tukuvuga ibyo mutabonye amaboko arahari nta cyatunanira cyane cyane ko biri muri gahunda yacu no mu nshingano zacu nk'abiru abiru twiyemeje usanzwe mubizi ubundi ubusobanuro bw'abiru bari abajyanama b'umwami abami bacu ni DCM natwe tukaba abajyanama babo ni ukuvuga ngo rero twe turi tayari icyo ni cyo cyose bashobora kuduhamaga tuba dufite igitaramo runaka kandi sapoti yanyu irakenewe sapoti yacu izaba ihari nta kibazo Baby, my friends, yet to see a Leon.